ser complicado. Pulangano, tubuga. Kuko, papo se queijo. Tandere, tachibo, yoko, zampitala. Zakuba, zatuba, yo. Toroshe, vemere, buke, kukacho. Kandi, buruhish. Jambele, shimie, avantastele, zato komesa. Sino ne vato komesa usta. Nuri amusi, kuagatano kanone, pitareke chumina stato, sono kuskumante di la kaja. Zashima avantastele shani. Barato komesi, vato kisha vato nana. Turi mu muborogo tuhayaturira turi iruhande rw'ibihumbi 166 amasaduka agerekeranyije apanze hamwe ariko abakozi b'imana barihangana batubwira ijambo ry'imana turahumura rero reka tuvuge bukeya ukuntu abantu bapfuye n'ukuntu quase seguindo com 40. 40 tu é a hit para o filha no churrasco. Porque o carro estava sempre a ser mais bonito, porque o detalhe da rua de churro. Como viste, eu qualquer era lixava na fonte. Tukira punga ni kuko tumara mabseri. Tukitala nari ya uvira. Awakuru wa chwa ni kutituhungisha wako. Tuhungisha ni wakuru. Kuko mwuzi yuko. Awa nana wakure. Natuwa wazili ya mikore kwa. Awa politiki. Kachula wazi. Natuhungisha. Tuhunga. Tuhungishishi. Awa nana wakure minina. Na wakabukira nubwo bari bahunze ariko cyane bari bashinzwe gukiza ubugingo bw'abantu bari basigaye turajabuka tujantu bitwa mu gatumba rwibuca Burundi twibwira yuko duhunze kandi duhunze nyine inkota yabereye hari iwacu ukavu iwacu ariko tuzashoboka kundira gino bari abakoze uriya mugambi ni nabo bagumye kudukurikirana ariko twagati twabimenya turahari amatunga twagiye ukwezi kwa gatandatu waje kuba mu kwezi k'umunani tugeraho twabanjije ubukaha mbere y'ibyo navuze yuko dushimira abapasiteri cyane twashitse aho badutoza ingero nziza cyane yo gusenga Imana buri gitondo cyose twabaye mu gatumba buri gitondo cyose cyari muri Imana twahuriraga ahantu hamwe imburakeye tugasenga tukabona gutambika amaja na shitingi yawe ukaje ariko abapasiteri nabo badukoresha cyo kintu uzabashimira cyane twizeho byinshi batwigishijeho byinshi aho umunsi tujabuka twageze ahantu hitwa mu Gasenga bahazi abantu batatu barashaka kuko barahazi komanda Nyakabaka yari ahari ahagarika imodoka yari itwaye abantu ashaka ko kuja kwitubika abantu barabaza ngo ese ko murajana batatubwiye hariya mu gatumba ko murahungiye aratubwira ngo mugende ngo muhunze ubusa kandi musogaruka n'ubundi kuba bahunze ubusa bazagaruka n'ubundi iryo jambo ntitwabisobanura ntitwaba tunabyitaho ntitwarushe tunabitekerezaho tukagenda turashika ibitangaza badukoreye badushyira ahantu mu biraro
mucera bati ariko kubera ko tutari twaratahuye kuko hari ubugome kuko twari twahunze kandi twagiye ahantu dusa nkaho tuvuye mu banzi bacu tukagira ikintu twibwira pe ko ari tuzatubaho dusanga rero nkambi amashitingi bagerejeho atadukwiriye yaradukwiriye kuko twarababyeyi dufite abana kwegera umuryango munini twagahemba babazingazingiye ngo haja nko muri ngo zitanu cyangwa zitandatu ntimukwira jewe urugo agahemba nagiyeho nari umusha ifite abana icumi kandi bose bari bakiri bato bose bari bakiri bato kubera babiri gusa babaga ibikavu muri abo ngabo bacitse ku icumi ibikavu abandi bose bara nabo baje kwa gusanga nyine tugira icumi mukaba mu gashitingi katabakwiriye kadasa n'uko dusa ahantu muzigana ahantu mutabona aho mushyira sinobabwira nawe ko murahatoye turahatuye iminsi nka mikeya abantu barataka bagabo bakaraga hanze bose mu ndara haba imbeho mugatunga mikayana izisa kuba mbwiye hano muri kenya icyo gihe cy'ukwezi k'umunani habaga indara cyane ariko abagabo bakaraga hanze abana tukamurasa mu shitingi turahatuye tubashyitse ubwo bugome batubwiye imbere tubishaka tujye kumbabarira mbamutekereza ukagira ubwoba kandi ukagira agahinda kenshi cyane naho kurabyuma hari amateka ababyeyi bavuye kutubwira hano igihe cyabamushishe ko turabyumva ari kamesitwari ariko twebweho ko turavuga ikintu twakozeho ikintu twiboneye ikintu cyatubayeho y'isegonde zikeye tumaze kuhashyika abagabo baratekereza gusa turagira gute bakababwira kandi abari badushinzwe bakabatwongera utundi duhera naho twashyitse twasanze hariho inkambi zibiri iwacu mu bakongo badushyira haruguru abarundi badushyira hejuru niho nzatekereza yuko aribo bari batangirira ubugome ntibashyika ngo batubwire ngo turanire abarundi badushyira hacu abarundi nabo barahari turahatuye tubana kandi nta kabazo dufitanye n'abarundi bukeye ukazagenda batwongana n'utundi dushitingi n'utundi dushitingi mu duce ati noneho n'abagabo badakwiriye ntibasanga abarundi hepfo nk'ingoka zingahe zarokotse ntizagiye hari hepfo mu barundi iyo uzacu tuguma aho haruguru baratubwira ngo nubwo leta dusanze abantu baje kuducungira umutekano ibyo badushyizeho baratubwira ngo nuzoza mwumva bararashe nubwo iryo jambo ngo abantu bibare nuzoza mwumva bararashe turukaje muhagarara niyo mpamvu mwana mwese uko mungana nimwumva urusasu uryame aho uzuba uri hose uryame kuko bazaba barabibye ntayo bararashe nabo nibyo bashakaga kudukora kugira ngo n'uri wa munsi nyine uko cumi n'itatu tuzarya ariko imana iracyahari kandi turakize mu badukomeje imana baduhagije nubwo natwe dukomeza abandi ariko tubyari bitworoheye bahatuye barasa aryama abana bakaryama abakuru bakaryama n'umusore uwo kwirutse nawe barasa akaryama baratugenzura batureba uko turi nta na kindi nta na yindi politiki twaba dufite ukwiye gusa nuko twaza dusenga imana ihaduhera umugisha wo kuyimenya ihaduhera ububyuke bwo kugira ngo abera b'imana bazotahe bakirambutse ahantu
na kisoka nijoro Yeremiya mirongo irindwi na kabiri n'ukuri mirongo irindwi n'icyenda natekereje ngo se aba bantu nabo bari bameze akato yaratatse aravuga ngo yewe wasiwe imana gatatu ngo mu ijambo ry'Imana iyo wasiwe natwe niko turi kuvuga ngo yewe gatumba yewe gatumba yewe gatumba nijoro n'umugorogo ijoro bitari bitworoheye ijoro ryanze guca umwijima urafika mu gitondo igihu kiraba kandi ubona ko mpayamaze igihu cyarabaye mu gitondo cya gatanu igitondo tubyutse abari basigaye igihu kiraba umwijima uraba umwuzure impumbu zihaye zisha uburyo twari dufite byaza bigurumira kuko niko twari tumeze ariko ibyo bimaze kuba turakomera abashyitse ku icumu saba gusa urabibona turi benshi hapfuye abo bantu nk'ijana na mirongo itandatu na batandatu n'abandi babaho barashima turi kumwe n'abana bapfushije ba nyina batatu bafite batanu ku mirwano bayo barwana batanu muri politiki iyo ari yo yose ariko twaruzihangana kandi turabikomerera turabyishimira ntabwo tutabyishimira uwo munsi baza kutwica abana bari zapfuye kutubumbu baba umupira w'abagabo ahantu hari abasekura ko hepfo babona abantu binjiye ariko ntibamenya ariko baraza bahetse amapelo bahetse babonye ko turi abantu bo kwicwa kuko bandikaga ku kwicwa kuko nta twara twari dufite nta kintu twari twitwajije kandi nta bwenge twari dufite bwo kuvuga ngo turara ku buzamu nta buzamu bwari buhari kuko twari dufite abazamu ari abasirikare ari abapolisi bari kutubwira baraza bahitiraho ntitwabimenye ariko turashima imana yuko hapfuye babwire umubare w'abapfuye hapfuyemo abapasiteri hapfuyemo abamama hapfuyemo abakobwa b'inkumi bamwe bari bakuru hapfuye abacuranzi bacu barimo bashonje n'agasore bari batuturaga hapfuyemo abakinamama bari badushorereye itorero neza ntibuka yuko mu gitondo dusezerana itonde nyine kugira bapfa peruse mutanga gishuse yaratwigishije arigisha pe gutekereza apfa ahataragisha abantu nijoro nubwo abantu bari mu gitaramo bayabasenga abo ngo nibo bayabarasa ariko byose tubikesha imana kuko ari nubwo byose tutari kubasha kubivuga ariko imana irahari nanone rwa rupfu rwadukurikira turacyabifite uwo munsi wo mu gatumba hapfuye abadamu bakirisite bafite inda baherereje kubyara bari ku munsi igitangaza cyabaye twari tuzi niba n'abadogiteri baje muri iryo joro bamwe bakacyamusita tuva mu nda n'undi kimwe n'izo mpapuro ugasanga basatuye umugore umubwira wenda kwibaruka umwana bakamusatura nanone igitangaza gihari n'ubu tugihaye twamagana nubwo tutubwiraga isi ngo tuyibwire yumve ariko turabwira ngo twumve nanone ubu turacyafite birya bintu biracyari hari hagati y'iwacu wabonye ejo bundi yuko nanone bishe abagabo bari gusenga imana bishe cyane n'umudamu ufite wenda kwibaruka umwana nanone n'agasuzuguro karacyahari tuzaguma twiyame tuzaguma tuvuge nubwo ntawe utwumva ngo binatubwire nimba ko ngo idafite amatwi yo kumva ngo birayumve tuzaguma dutange
kandi tuzoguma turire ariko tuduha kugira ngo baze kutubyiringa dufite ibyiringiro yuko batashe mu ijuru dufite ibyiringiro yuko tuzabasanga nuko bapfuye mutarenganizo mbese kuriya ariko nanone ijuru rirahari ijuru ryaratabaye ijuru ryarabakiriye natwe tugacakumwe n'izi mfubyi zasigaye imana izazibeshaho kandi bazaba shimira n'abagiye batanga barimo kudufashiriza batakaje sitworeka kubabwira ngo turabashimiye barimo banyamusoho nanone bakimenya imfubyi ziri hari haruguru abapfakazi bari hari haruguru bagiye bakurikirana uwo murimo imana ibatuzanira nanone turi kongera kudukurikirana mu makambi aho twagiye imana ije kudufasha kandi imana ibaheze umugisha urakora mwiriwe neza ubundi ngiye nakoze imirimo menshi kuko igihe byabaye nari umwana w'imyaka irindwi ari guturutse ubwira tuje gushaka ubuhunzi mu Burundi ntabwo muri ubwo buhunzi yego twarabonye ariko niho haturutse n'ubwicanyi muri uwo mugoroba ku itariki 13 z'ukwezi kwa munani 2024 nanjye nyine nk'uko muhuriza abantu mu myaka irindwi twari hanze twadukeneye umupira dusanga nimugoroba nirukanye n'ababyeyi nabo kubera ko bitegurira iterambere bari hanze bari mu marepetisiyo nubwo ari nawe mugoroba abantu bose bari bishimye ariko nta muntu uzi icyo cyari cyateguye muri uwo mugoroba kuko kubera ubundi turatangira ubuzima bwose nubwo twarangije gukina tujya kogana twogaga turangize turagenda turajya dusiga ababyeyi hanze baba bakorana repetisiyo zabo tujya kuryama ariko rero muri ubwo kuryama yari yarayemeye ishitingi ya roma bamuze sokuru na kaka nyine ni urusaku rw'abantu benshi umuzuki ndabarase sinagenzi gute gusa sokuru niho ambwira ngo twatebe ubuzima bwanjye ni bwo bwa mbere ndimo kwishyura amasasu kuko ubwira yajyaga kubaka amasasu ya ruguru bitumenye ibintu biza bimera nuko ngo bambwira ngo twatebe nsenye nk'uwikanze ariko arahagurutse mbura nta nshuro ibuga kugira ngo ubwo njye kureba ababyeyi bawe hariya mu ishitingi y'ingano bari baryamye turebe niba bameze neza ndasohoka nje kureba niba bameze neza usanga narwaye bitegura nyine guhunga ariko muri uko kugaruka subira hariya kwa muzehe bazanye umuntu wari wambaye ibintu by'umweru yari akenyeye igitenge yari afite imbunda ahagaragaye mu muryango uhari ahagaragaye imbere hariya ku muryango arakugutse musohoke twaje kubatabara urumva nyine nanjye nari muri ako kavuyo ababyeyi bavuga ko ari shangazi bari barashe ukuboko ariko ntabwo ari ubundi shangazi bari barashe mu mutwe ahita atira aho ngaho kandi baraza
kumara kunda sakuri kama sura kwa jenda kuti vandash nangu sura prashe tangu vandash nangu mitungo kanzi kunda bira na cha mbile ina ina jiwari kukwala na mkruti tuwewe soka ujendrewe pamdogo hawa ilipira kose kwa mkuse mugende mungi uzu sabo na Eu não sei.
kuri kuva kuvuga mu buhamya gato sayine twa twicaye tutazi uko bimeze dutaramye abagore baryamye abandi bari bakicicaye ikiza kimbabaza cyane kandi giteye ikibazo giteye n'impungenge kigaragaza umugambi wabaye nuko gatumba yari izengurutswe n'amaka abiri ikajya infanteri n'iya polisi ariko iryo joro nta butabazi na bumwe twabonye izo kazari zihari zitari kure saine nicaranye n'inshuti zanje zibiri zahise zisiga ubuzima uwo munsi simbavuga mu mazina uyu munsi ndirinda kuvuga amazina kuko nivuga amazina birantera kutavuga neza ariko ndirinda kuvuga amazina amasasu avuze umuntu wese yaza yinjira muri shitingi yiwe kuko nije wabanzaga muri shitingi munsi hakabaho undi mugabo nawe washaje nawe witabye imana kuri uwo munsi uyapfanye n'umudamu we n'umwana ngo akubite gutya ndinjira muri shitingi kuko nije wabanzaga agakurikira mugenzi wanje bararasa kikivugira ku minota nka cumi n'itanu imbunda zirahagara bategereje ngo barabona abandi babasubiza bumva nta babashubije baraza bakagera kuri shitingi ngaho utekereze shitingi ni imbunda ntabwo ari igikuta ni shitingi bararasa amashitingi ya mbere ariho bari batubwiyeho ahari ikibuga nk'uko umubyeyi yabivuze izo shitingi gutangira shitingi ya mbere atarimo n'umupasito ikahita n'undi mupasito kandi abo bombi baragiye uwari twari turi kumwe arambwira ngo ntashobora kubona umwana witwa muri fideli sinshobora kubona fideli wa jambo yiruka agiye kureba muri shitingi hari harimo mama wiwe n'umwana we n'akandi gakobwa kiwe baramurasa ngo bamurase afata ka kandi k'agakobwa aragahungana mu kujya gutwika shitingi muzakabona kuri facebook cyane bari bamurashe amaguru isa yapfuye umwana w'umukobwa aricara karakana gatoya kari kagana n'abantu imyaka arindwi kuko yavuze shitingi irasha kigirayo gahita gashya uruhande rwose abandi bavuye mu bitaro kamariza yagize hafi amezi atandatu ataratera ngo bamare kuturasa yinjiye muri shitingi yacu umudamu nawe yiruka asangaho abapapa bari bari kuko nibwo batangiraga nabo bagaheka amasasu aba menshi pe sinababwira avanze n'indirimbo avanze n'imiborongo avanze n'amapendo avanzemo n'ingoma no ni ikintu cyari cyarateguye ukumva umuntu arakubwiye ngo pasiteri mbabarira ndapfuye
unakakubwira ngo jewe n'umuryango wanje barangije kandi ukabimenya ko ukamenya ibyo nijo bya runaka ararangiye. Bishop uyu yari yaraye iwanje nja kumucumbikira ku muturage wanje nawe witabye mudamu we yari afite umwana ku bitaro mu isegonda mike babaramurashe. Nuko twihuta kubera ko dufite umwanya amasasa aba menshi cyane kuva saa yine kugeza saa sita nta butabazi amasasa ngo amare gushya. Iryo jambo mwumvise ntanubwo nari ngize numva abantu baravuze ngo nimuturire nabo ngo nimukirundi nukuva ngo nimuturike. Ni ibintu byari byaraplaningi bazana esansi batwika amashitingi abapfuye barashwe shitingi igasha ugasigara n'umuyonga. Kuko umwana yari amaze kubivuga haza umuntu ahagara ku muryango w'ihema ryacu aravuga ngo bari hano ni musohoke twaje kubatabara. Uko mvuze urwo rurimi nirwo yakoresheje n'ubu ishusho yiwe sizamwibagirwa habe niyo byogenda araza nono kurya ab'inyuma bagututse azamura imbunda ahitarasa ahitarasa amarega umunezero mu mutwe hamwe n'uyu musore inyuma yacu hakaba ari ikiraro cy'inka cyane kirimo imbunda abarundi bari bafite noneho ngo arase nabo bararase haza umuntu ufite imbunda abereye musaga ayishinga ku mutwe w'igitanda aho narindi ariko hanze ya shitingi nk'uko yishinga arasa cya kiraro hapfa mu inka zirindwi umwana uje akikanga yari afite amezi ane ari hano kuva uwo munsi ntiyongeye koga kuva uwo munsi yikanga ntiyongeye koga ndasohoka niruka umuntu yaza mu gukwimbe kuko amasasu yari abaye menshi ndasohoka niruka abari barashwe bari benshi simbavuga uwo niwe navuze gusa ndiruka ngo niruke barandasaba mu kinogo ndabyuka nibwo nirutse mbona n'uriya musore umaze kuvuga hamwe na se wabo arambwira ngo papa nti ngo ufite inyota ndamubwira nti nta mazi twaguha kuko ntituguhaye amazi wofe nuko namubwiye ati nubwo ariko ufite inyota ndamubwira nti ihangane buce ture kutakunze turazamuka duhura n'abandi ugahura n'umuntu akakubwira ngo muri shitingi yacu runaka yapfuye runaka yapfuye runaka yapfuye runaka yapfuye soza mbere ngo dusome amalisite kumva bapfuye reka nshimire itorero ryari rizi yaduhaye hano hano imana ibampebuje nshimire abantu twabagiye gutegura kino cyunamo bariho ba ceyamani na komisiyo twari twatoranywe imana ibampebuje reka nshimire abacikacumu gukomera
Shimire fondasyo Katumba kwisi erangajwe mbere na esipeni ya sezerano udahwema kutuvugira uko Dr. yavuze nubwo ubutabera butemera ariko jenoside twarayikore ndangiza ndamushimiye mwebwe mwese nubwo turi mu kiro cyorezo ariko mwaje nababonye ndishima cyane nubwo mfite umubabaro wo kubura inshuti n'abavandimwe wo kubura abashumba banje wo kubura abaririmbyi twaririmbanye wo kubura abaperezida b'amakorali wo kubura abakina mama wo kubura inshuti n'abavandimwe n'abana ariko mwaduteye ingo mu bitugu ndabashimiye rwose Imana itakiranirwa ibampere umugisha reka twumve amalisiti